Kristo akuzwa abavandimwe ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa munani duhimbaza umunsi mukuru wa mutagatifu Bartolomayo akaba ari imwe mu ntumwa 12 za Nyagasani Yezu Kristo. Bartolomayo niko yitwa mu mavanjiri atatu muri Matayo, Mariko na Luka, ariko kwa Yohani akitwa izina rya Natanayeli. Bartolomayo Natanayeli byukuri mu ijambo ry'Imana tumusanga by'umwihariko mu mazina yose aho bavuga intumwa 12 no mu byakozwe n'intumwa izina rye rihagarukamo ku mutwe wa 13 nanone nyine ko maze kwivuga kwa Yohani. Akabazwi rero Bartolomayo nk'umutagatifu wagize umwanya ukomeye cyane mu kwigisha ijambo ry'Imana, kuko uruhekane rwa Kiliziya rumugaragaza yigisha muri Arabiya, yigisha muri za Persi, akagira ndetse no mu Buhindi bw'uburengerazuba, aho yagiye kwigisha afatanyije na mutagatifu Tomasi wamanutse akagera epfo rwose hasi mu Buhindi mu bice byitwa za Kerala hasi yo ngiyo. Bartolomayo rero uyu nguyu ni umwe mu batagatifu tubashinzwe ibintu byinshi, bashinzwe aboha impu, bakora imyenda, yewe ni umutagatifu biyambaza mu bintu byinshi binyuranye. Icyakora nakundaga kujya gusura Kiliziya mwitiriwe mu kirwa kiri Roma cyitwa Tiberine, aho nyine bavuga ko ariho ibisigazwa bya Bartolomayo nyine biherereye muri iyo Kiliziya irihariye kuri Tiberine mu kirwa mu ruzi rwa Tibere nyine. Kuri uyu munsi wo duhimbaza w'umutagatifu Bartolomayo cyangwa se Natanayeli nyine, amasomo duhabwa irya mbere ni mu gitabo cy'ibyahishuwe umutwe 21 mu wa 9 kweza kwa 14 ivanjiri ningi ya Yohani umutwe wa mbere 4:5 kweza kuri 51. Bartolomayo yavukaga akomokaga ikana mu Galileya, noneho kugira ngo akurikire Yezu nuko mucute witwa Filipo yagiye kumubwira ati wa wundi wanditswe mu mategeko ya Musa no mu bahanuzi twamubonye. Bartolomayo arasubiza ati ese wa i Nazareti hari ikintu kizima gishobora kuhakomoka? Mwende ati ngwino nawe wirebere. Nibyo, mbere yo gupinga ijambo ry'Imana wowe fata urugendo gusa wirebere. Aragenda rero ngo amaze kugera imbere ya Yezu ati dore umunya Isirayeli utigira mu buhendanye. Ntena tese unzihe? Yezu aramubwira ati Filipo ataraguhamagara uri munsi y'igiti cy'umutini nakubonaga. Kuba munsi y'igiti cyabi cy'umutini, cyabi cy'umuzeti, cyabi cy'umushishi, cyabi cyiki bivuga kubaho ushakashaka Imana, kuba ngo ukicara ahantu ese Imana ibaho, ese Imana iri kumbona, ese Imana irankunda. Turibuka nyina Aburahamu munsi y'igiti cy'umushishi, turibuka mu gitabo cyabo, mu bitabo by'abacamanza, ariko tuno tukibuka nyine naha ngaha na Yezu ubwe muri Getsemani. Nuvuga ngo kujya munsi y'igiti bivuga medite, ufata umwanya wo gusenga ukazirikana ku Mana no ku ijambo ry'Imana. Ni ukuvuga ngo Natanayeli cyangwa Bartolomayo na mbere hose yariho ari umuntu ushakashaka Imana, ariko umutima we akumva agomba kuyishakira i Yeruzalemu, akumva rwose hari ahantu Yezu yavukiye i Nazareti nta kintu kizima gishobora kuhakomoka. Ibyo ni igishuko dukunda kugira no mu buzima bwacu busanzwe, wenda ukaba ufite isura yoyo mu mutwe wawe y'umuntu ugomba kuba akora icyakora kiriya
bakubwira bati ariko kana kuriya ukavuga ati reka uriya suriya nawe ukomoka aha nawe ibyo ni byashoboka Yezu ari gushaka kumwumvisha ko ari gushakisha Imana nibyo ariko ari gushakira ahatariho Yezu amaze kumugaragariza kwa muzi nkuko nawe uyu munsi ari gukubwira ngo ndakuzi imbere n'inyuma ndakuzi iyo yobagurika unshakira ahatariho uyu munsi nje kwinatenda shaka kwiyereha kugira ngo nkuzane nyine mu bagomba kumenya Natanayeli yaba we n'abandi bose bahuye na Yezu yamaraga kumumenya akamushakira izina akagira inyitamuha Natanayeli rero aha Yezu izina ridasanzwe Rabi mwigisha kuko uri umwana w'Imana uri umwami wa Isirayeli Wagwinaga muri Isirayeli nibyo ariko uhita abwira Yezu ngo uri umwana w'Imana uvanga Roho Mutagatifu yaguhaye guhura na Yezu agenda gusobanura Yezu wari we kubyo ushobora kumvuga mu magambo yawe ukavuga uti koko Yezu uri umunyampuhwe koko koko Yezu uri urukundo koko koko Yezu uri igitangaza pe koko mbese ukagira ukuntu Yezu yamaze kukwerekana muri wowe aguha kuba washobora kumva izina rye ariko hano hari uri kwihereye ariko Yezu ntashaka ko tugarukira kuri iryo zina rye gusa oya ashaka kuturengaho ngo tukamubonamo nk'udukingurira ijuru ahangaha batubwira ngo abamarayika bazamuka n'amanuka hejuru y'umwana w'umuntu kuvuga ngo rya juru ryari rifunzwe kubera icyaha cy'abantu ubu ngubu iryo juru ryarakingutse noneho dushobora kwinjira cyangwa dushobora kugira uruhare muri Yeruzalemu nshya mu Yeruzalemu nshya nicyo rero isomo rya mu gitabo cy'Ishuri ritubwira aho Yohani ngo yatwawe buroho mareka mu bya ati ngiye kukwereka umugeni wa ntama ndwa ngo ni Kiliziya uwo muryango w'Imana hari ikintu kishimishije cyane n'ukumva ko Kiliziya iri muri isi nacyo ni byahishuye bitubwira ubu ngubu Kiliziya iri muri isi uko tuyibona ushobora gutekereza ngo na abapadiri na episkopi na abakristo na abanyabyaha muri rusange uko tubabona ya iyo Kiliziya iyi sura igaragara ni isura ya muntu ariko Kiliziya nyakuri ni Yeru yabaye Yeruzalemu nshya kandi batuye ku Yeruzalemu nshya ngo ifite ubwiza butangaje umurwa mutagatifu Yeruzalemu yururuka iva mu ijuru ku Mana urya bwose ya Kiliziya kuba Kristo yapfa akazuka ifite nayo ifite umuganura wayo mu ijuru Kristo ari buryo bwase Roho Mutagatifu niyobora ariko ifite n'umubyeyi Bikira Mariya umuziranenge utasimanga icyaha ku buryo ubwiza bwawe ntidushobora kubona uko butwikirwa n'ibyaha by'abayirimo bigatuma tudashobora kubona ubwiza bwayo ariko ubwiza bwa Kiliziya ya Kristo turabusanga mu byahesha batubwira ko ifite ubwiza budasanzwe iyo Kiliziya yubatse guhera ku ruhererekane rw'isezerano rya kera ngo ifite amarembo 12 atatu muri buri cyerekezo nko ari byerekezo bine ariko ntibigarukira aho ngaho bakagira no kumfatizo ntayo marembo ngo handitse intumwa amazina y'intumwa 12 kuvuga ngo iki gihe byahishuye byandikwa intumwa ya zose zari zarishwe keretse Yohani wari usigaye none haza kwerekwa ko wa murwa mutagatifu Yeruzalemu yakiriziya nshya burya bwose za ntumwa 12 zigumya kugenda ziba fondasiyo yayo kugera ku ishyira ry'isi ubwiza bwa Kiliziya rero ntago gukomaka kuri twebwe gukomaka ku maraso Kristo yayimeneye bakomaka kuri Roho Mutagatifu yiyobora bakomaka no ku batagatifu bagiye bagereye ikirenge mu cya Kristo barimo nyine na Mutagatifu Bartolomeo cyangwa se Mutagatifu Natanayeli bo nyine bagaragaje ko
kugeza ku kumena amaraso yabo ko rwose iyo kiliziya bameneye amaraso n'uyu munsi bagumya kuyiyobora ari ku buryo bwa roho. Ndifuriza umunsi mwiza arabitwa Bartiremi Aritoromayo, abitwa Banatanayeli Natane, akanitwa Kanatane nabatije ubushize, nako ndakwifuriza umunsi mwiza. Ndifuriza umunsi mwiza abishimira kwa muri kiliziya ifite fondasiyo y'intumwa, kandi izo ntumwa zikaba no ku miryango ayo mazina y'intumwa akaba yanditseho, kuko imiyaga yo muri isi idashobora kuzayihirika, cyane cyane ko iyo Yeruzalemu nshya iri mu ngoma y'ijuru. Imana ibaho umugisha.